Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyinde basuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Turi kwa gatatu ku itariki ya 13 y'ukwezi kwa kane muri 2022. Mwese rero ndabasuhuje, ariko nkanahumuriza ababuza ababo muri iki gihe cyo kwibuka, ariko nkanahumuriza mwese mwabuza abanyu muri aya magi yagwira u Rwanda kuva FPR inkotanyi yatera igihugu mu kwezi kwa 10 muri 1990 ndetse kugeza n'ubu ngubu. By'umwihariko ndagira ngo mfate mu mugongo mwebwe mwese mwabuza abanyu bari muri iriya ndege ku itariki ya 6 y'ukwezi kwa kane mu 1994. Ntabwo twavuga nka Perezida Kagame ngo ntayingwe mu ndege ntacyarimo nkuko mumwiyumvira. Bati dufite urutonde rw'abanyarwanda tugomba gucira rubanza bahanuye indege. Mu ndege harimo maze rero tudatinze reka twinjire mu kiganiro nyirizina. Ikiganiro rero natewe mvuga nti hari abantu benshi bambajije ibibazo bavuga bati kuki Habyarimana yajyanye na General Nsabimana i Dar es Salaam, bati igihugu bamvuga bagisigiye nde, ati kuki yagiyeyo, ndetse bamwe bagiye bavuga bati n'uwamujyanyeyo turamuzi, wamushyize ku list ku munota wa nyuma. Ariko ibyo ni ikibazo ngira ngo turi bugisubize mu kanya. Hanyuma noneho hari n'ibindi bibazo byaje bishomekeraho. Hari n'uwambajije ati mbese ati Habyarimana kubanza ngo yagiye Dar es Salaam azi ko bazamwica, atuzadutohoreze utubwire niba ibyo bintu bifite ishingiro. Ni byinshi, ndetse hari n'uwavuze ati ese aho wenda amasezerano yarusha ntiyaragiye kujya mu buryo, noneho FPR kabona isigaye yonyine iri hagati nk'ururimi ikavuga iti kama mbaya reka nkomeze ndebe ko nafata ubutegetsi, wenda ikaba yarungurutse ko bishoboka. Ibibazo rero byabaye byinshi, nibyo ngiye kunyuramo muri iyi minota ndi imbere ya kamera. Reka duhere kuri kiriya kibazo cy'ukuntu General Nsabimana yagiye i Dar es Salaam. Icyo kibazo cyakomeje kugaruka ku buryo hashize nk'imyaka 5 nkibajije Enoch Ruhigira yari directeur de cabinet wa Perezida Habyarimana, ari mu bantu bake bavuganye na Habyarimana mbere kwa Dar es Salaam, ndetse agakomeza no gukurikirana uko ibintu byagenze. N'ibyo bintu rero by'ukuntu Nsabimana yagiye i Dar es Salaam afite icyo abiziho. Hari abantu bavuga batari ko Ruhigira ni wakoze ordre de mission bashyiraho Nsabimana kandi ari we wategeka ingabo bamujyanaga he, ari ugomba kuyobora urugamba. Ibyo bintu hari icyo babibwira abatwumva ko General Nsabimana bamushyize mu ndege na Habyarimana bakajyana, ko ari ikibazo gikomeye cyane, ko ari cyo wenda cyatumye hari FPR itsinda. Abantu bo bavuga byinshi n'ibyo batazi n'ibyo batahagazeho, bamwe bakabyemeza nyine nkaho hari iteka. Nagira ngo mvuge nk'ibintu bibiri. Icya mbere, za ordre de mission abantu bajya mu mahanga zasinywaga na Perezida wa Repubulika. Nawe wakoze hafi yaho urabizi, hazagira unyereka indi ordre de mission itarasinywe na Perezida wa Repubulika, iyo atahabaga kera byasinywaga na Secretary General wa Muvumo. Ikindi rero abajya muri mission uko byagendaga ni ministeri ishinzwe umuntu yasabaga ordre de mission. Cyakora cyo yenda Perezida we yari kuvuga ati nasaba yuko no yajyaho bigakorwa kuko ari we wazisinyaga, ariko rero niwe wenyine wari ufite uburenganzira bwo kubikora. Icyo nakongeraho nuko Nsabimana icyo nzi yagiyeyo asimbura Minisitiri w'Ingabo utari wabonetse, wari wagiye mu yindi mission. Icyo gihe rero bashakaga umuntu ushinzwe iby'abasirikare, kuko hari icyo kibazo cy'i Burundi, bagira ngo bumve neza uko giteye nuko bafashe Burundi kugira ngo bugarure amahoro. Niyo mpamvu rero bashakaga umuntu uzi ibyo za gisirikare. Ntabwo rero ari undi muntu wavuze ngo Nsabimana ajyeho. Uko mbizi ngewe nuko ari Perezida Habyarimana wamushyishijeho ngo asimbure Minisitiri
w'ingabo utari wabonetse. Urakoze. Andi makuru avuga ko Habyarimana yarazi ko bazamwica, muganira mu gihe mwabonanaga wenda na mbere hose, hari icyo yigeze abikubwiraho? Ko bazamwica sinzi niba yarabizi, ariko rero gutinya yuko hari icyababyo byari bihari, kuko wabonaga aho yacaga hafi y'inzu imwe abadepite bari ya Sende, hari hafi yaho, urabona ko harimo ikibazo. Ikindi kibazo rero cyari icyuko bashobora no guhanura indege ye, hari amabwiriza yuko idashobora kugenda nijoro naho igomba guca, hari uturere itagomba gucamo. Ivyo rero ni ibisanzwe byo kurinda umutekano wa perezida, ariko rero ko bashaka kumwica byo sinzi niba yarabizi, ariko rero hari amabwiriza yo kureba uko umutekano we warindwa. Hari ibitabo cyane cyane uriya witwa Roger Bobo wari uhagarariye secrétaire général wa ONU mu Rwanda, yigeze kujya kumubwira, ngira ngo niwe wabyanditse, ko Kagame yavuze ati ugenda ubwira Habyarimana ko nzamwica. Ni ibintu bibaho mu bitabo bimwe umuntu abisomamo. Ubwo rero no kuvuga ko wa mugana umanza iyo plan yari hari, nubwo wenda atarazi umunsi n'isaha. Nibyo amakuru ari ubu ngubu aboneka mu bitabo n'abanditsi bagiye babyandika, ndetse n'ubushakashatsi byerekana ko koko Habyarimana yarazi ko bazamwica, uretse ko atarazi umunsi n'isaha. Ubuhamya bwa mbere tubona muri iki gitabo cyitwa ngo Silence sur un attentat, ni igitabo cy'abashakashatsi benshi, kirimo Honoré Mbanda, ancien ministre de la Défense du Zaïre, ancien conseiller spécial du président Mobutu en matière de sécurité, kirimo umwandiko wa Colonel Luc Marchal, commandant du secteur Kigali pour les casques bleus de l'ONU en 1994 au Rwanda. Harimo inyandiko ya Alain Dobrouel, criminologue, ancien conseiller politique de l'IDC. Harimo Wayne Madsen, journaliste d'investigation, ancien membre de la National Security Agency aux États-Unis. Harimo abantu benshi babyanditseho. Abo bantu nabo babyanditseho bagize icyo bavuga kuri icyo kibazo cyitwa rya Habyarimana, niba yarazi ko bazamwica. Reka mbabwire uyu witwa Mbanda, Honoré Mbanda yari umuntu wari ushinzwe, yari conseiller spécial wa Mobutu ushinzwe umutekano we. Uwo mugabo akaba yanditse igitabo cyitwa ngo Ainsi sonne le glas, les derniers jours du maréchal Mobutu. Icyo gitabo rero ni ibyo yanditse ngo nimwe yagikuye pour qui sonne nako Ainsi sonne le glas, les derniers jours de Mobutu. Le glas na kantu bakubitaga iyo babaga bagiye kwica umuntu cyera mu bintu by'abami. Ni igitabo rero nacyo kiba kuri murandasi mwagishaka, kimwe n'iki ngiki nacyo mwagishaka kuri murandasi cyitwa ngo le silence sur un attentat. N'ubushakashatsi bwayobowe na Sharonana, abaza abo bantu bose icyo babaziho. Reka rero mbasomere mwumve uko uriya conseiller spécial wa Mobutu, uriya mujyanama wa Mobutu wari ushinzwe umutekano we, uko avuga uko Habyarimana aravuga ngo le matin du 4 avril 94, soit l'avant-veille de sa mort, le président rwandais Juvenal Habyarimana débarque presque à l'improviste à Badolite pour rencontrer son ami le maréchal Mobutu. Avuga ati Habyarimana ku itariki ya 4 yaje i Badolite, azatateguje aje kureba umushuti we mugenzi we Mobutu, président wa Zaïre. Hanyuma agakomeza ngo les services de sécurité de protocole zaïrois sont prévenus quelques heures seulement avant son arrivée, contrairement aux habitudes. Aravuga ati inzego z'umutekano ndetse n'izishinzwe kwakira abantu bazimenyesheje vuba uwo mwanya ko président Habyarimana agiye kuza, ati buri ntabwo byari ariko byagendaga. Hanyuma aravuga ati la mine fermée sans son épouse, chose rare, Habyarimana descend seul de son avion. Aravuga ati Habyarimana yaraje ubona mu gahanga mbese atishimye, atari kumwe n'umudamu we, ati ubundi ntabwo byabagaho.
ati aramanuka wenyine ari mu ndege amanuka mu ndege wenyine. Et son ami Mobutu l'embarque immédiatement à bord de sa voiture qu'il conduit personnellement en route pour sa résidence de Kawele située à 6 km de Badolite. Avuga ati Mobutu yari yaje kumwakira amushyira mu modoka ye amujyana mu nzu ye aho yabaga muri résidence ahantu hitwaga Kawele kuri kilometero 6 uvuye i Badolite. Arakomeza akavuga ati l'entretien à tête entre les deux hommes avait visiblement l'air tendu et exceptionnellement long. Avuga ati abagabo bombi baganira ati wasangaga umwe kutari mwiza ati kandi ibiganiro byabo byabaye birebire ngo très long. En plein milieu de leur confidence, le président Mobutu me demande de venir. Avuga ati byabaye birebire ati nuko Mobutu aramuhamagara nk'umuntu wari ushinzwe umutekano umva ko yari hafi ngaho yarindiraga hafi rero. Mobutu ngo aramuhamagara hanyuma ngo aramubwira ngo non aramuhamagara. Il a sonné des jours graves. Avuga ati igihe byabaga byakomeye mu minsi yabaga imeze nabi niko yari ameze n'icyo gihe. Il me lance tout dogo atarambwira uwo mwanya ngo la situation est très grave. Nous devons aider très rapidement Habyarimana. C'est nous tous qui sommes visés par cette menace. Il faut agir vite. Amubwira ati tugomba gufasha Habyarimana ati ibintu bashaka kumukorera nitwe bireba twese il faut ko tubigenza kandi koko nibyo kuko mu butumuzi ko nawe Habyarimana yavuye ne bakavuga bati nawe vuga uvuye bakamutera murabyibuka Kagame amaze gufata u Rwanda kuba muhereje muri Kongo n'abagande bagakuraho mu buto. Bon, muri nyandiko yarakomeza ati il me demande alors d'instruire le colonel Motoko, chef de sécurité rapproché, de procéder sans tarder à la réquisition d'une quinzaine d'officiers de sécurité de sa garde rapprochée. Donc aramubwira ati ubaze colonel Motoko warushinzwe nyine abarinda president Mobutu ko yamushakira abantu bakabuhariwe 15 mu bantu bazi muri bya byerekeye ibyo kurinda umutekano. Il me charge de prendre une bonne équipe d'officiers de renseignement pour aller sur place à Kigali et aider le président rwandais à faire face à un imminent projet de son assassinat. Il ne pouvait être plus direct. Ngo yaramubwiye ati shaka n'abandi ba officier bamenyereye ibintu byo butasi byo kuneka bayi Kigali bazayi Kigali kugira ngo bajye gufasha Habyarimana kugira ngo baburizemo gahunda ngo yo kumwica. Aravuga ati ntacyo ati ntabwo yanyuze impanda yisa bimbwira. Arakomeza ngo asomomala j'ai compris que le volcan était en passe d'exploser sur nos têtes. Ati nahise numva ko ikirunga kigiye kuturukaho. Habyarimana enchaîne et m'explique que ces jours sont réellement comptés. Il faut recourir sans attendre à l'appui de son ami Zaïroua, qui a plus de moyens humains et matériels et une plus grande expérience contre les menaces de déstabilisation des grandes puissances occidentales. Il insiste sur l'urgence de réagir contre le projet de son assassinat. Habyarimana rero yageze avugana n'uwo Mbanda aramubwira ati nukugira vuba projet gahundi hari umugambo hari wo kunyica urimo ibihugu byamatse ibihugu ati nukugira vuba iriya gahunda itarashyirwa mu bikorwa. En effet, Habyarimana a disposé de renseignements obtenus de sources sûres qui, dans son esprit, ne faisaient plus l'ombre d'aucun doute sur l'imminence du danger qui le guettait. Avuga ati Habyarimana afite amakuru yizewe ko hari ibintu byari bishaka gahunda yashakaga wabonaga imwa ishaka kumugira nabi. Il était convaincu que certaines puissances occidentales avaient décidé de l'éliminer physiquement. Aravuga ati ibihugu byamatse ibihugu bifite umugambi wo kuzankuraho wo kunyica. Il n'est pas allé par 4 chemins quand il m'a parlé, étant donné que j'étais chargé de l'aider à faire face à cette menace. Avuga ati ambwira ntacyo yamishe yahise ambwiza ukuri ntabwo yanyuze impande kubera ko ari yagomba kumufasha muri ayo magi. Hanyuma rero Mbanda Honoré Mbanda aravuga ati pour être honnête, n'eût été la pertinence des documents et des révélations faites, j'aurais pensé qu'il faisait de la surenchère. Nyine ngo yamweretse impapuro amwereka amubwira n'ayo mabanga nyine yari afite. Aravuga ati
njye nagize ngo arakabya ngo cependant les événements ont confirmé ces renseignements car 2 jours après il a été assassiné. Aravuga ati ntabwo rero ibyo mbwiraga byari amashengo cyangwa iki, ati iminsi ibiri yarashize baramwivuganye. Uyu rero ni Honoré Mbanda, nibyo yanditse abikuye mu gitabo cyariko cyitwa Ainsi sonne le glas les derniers jours du maréchal. Undi mushakashatsi wanditse muri iki gitabo nyine nahuze mbasomera ni umugabo witwa Wayne Mattson. Wayne Mattson ni umunyamakuru w'umushakashatsi wo bita journaliste d'investigation, kandi akaba ngo yarahoze akorera la National Security Agency muri Amerika. No kuvuga rero ko yahoze aneka nawe yari intasi y'abanyamerika, ariko akaba yarahindutse umunyamakuru nyine w'umushakashatsi journaliste d'investigation. Uyu mugabo rero we avuga ko ahubwo muri ibyo bintu bari bateganyije kwica abaperezida batatu, perezida w'u Burundi, perezida w'u Rwanda na perezida wa Kenya. Aravuga rero ngo yavuga ibyo byo mu perezida wa Kenya, aravuga ngo Moi le président Moi du Kenya devait aussi assister au sommet du 6 avril. Aravuga ati perezida wa Kenya Moi nawe yagombaga kujya muri ya nama yo kwita cyashije kwezi kwa kane. Ngo cependant le major général Imran Kombe, directeur des services de renseignement, a été informé d'une possible tentative d'assassinat contre trois des dirigeants qui allaient prendre part à la conférence. Aravuga ngo uyu mugabo General Major Imran Kombe warushinzwe ibintu by'ubutasi, ibintu by'umutekano, yabwiye Moi ko hashobora kuba yicwa ry'abari abaperezida batatu bazajya muri iriya nama. Il s'agissait de président Habyarimana, Moi et Mobutu. Ni kuvuga ko bashakaga ngo kwica Habyarimana, Moi na Mobutu. Il semble que Kombe aurait été informé concernant Moi, qui a ensuite averti Mobutu. Aravuga ati birashoboka rero ko Kombi yabaye yamenye inkuru ayibwira na Moi nawe abwira Mobutu. En conséquence, les deux dirigeants ont annulé leur projet de se rendre à Dar es Salaam. Aravuga ati ubwo rero mwumva bigenze bityo abo baperezida bombi bafashe umugambi wo kutajya i Dar es Salaam. Le président Moi a envoyé son vice-président à sa place. Aravuga ati Moi mu mwanya we yohereje vice-président we, hanyuma ce qui restera Habyarimana comme unique cible, bien que Mobutu l'ait averti du complot lors de la visite du dirigeant rwandais dans la propriété de Mobutu à Badolite la veille de son départ. Aravuga ati hari hasigaye Habyarimana rero niwe wari ugiye kuba bagiye kumashaho wenyine, ati kuko ati niwe wari usigaye ugiye muri iyo nama bari batezwa gakoco, ati atariko Mobutu yari yabimubwiye nyine ko iriya nama ari njyanamuntu. Murumva rero ibi byose umuntu wambajije ikibazo atese Habyarimana yarazi ko bazamwica. Habyarimana yarazi ko bazamwica, uretse ko atarazi umunsi n'isaha nkuko nabivuze ntangira. Ahangaha naho twakomeza kuri kiriya kibazo bavuga batese kuki noneho ntaryamira yazanye nawe. Uyu mugabo nyine kuri ibyo bya bimwe icyo kibazo umuntu yambajije ati kuki ntaryamira yajyanye na Habyarimana, ni bya bindi ngo amaraso atarara mu mubiri, atari burare mu mubiri. Uyu mugabo Wayne Mattson aravuga ngo uwahoze ari minisitiri w'ubutwererane n'amahanga w'umufaransa witwa Bernard Dobre ngo yavuze ko impamvu ntaryamira yagiye i Kigali ngo akajyana Habyarimana ngo nuko le dirigeant ougandais avait persuadé les deux présidents de se rendre à Kampala le lendemain pour faire avancer le processus de paix. Ngo yari yabwiye ntaryamira atejo we na Habyarimana muzazane i Kampala kugira ngo turebe uko dukomeza iyi mishyikirano yo kugira ngo amahoro agaruke mu karere. Noneho urumva rero ntaryamira niyo mpamvu yajyanye na Habyarimana ati nubundi ejo tuzagarukana. Ngo après avoir envoyé son avion personnel à Bujumbura, le président burundais allait faire le voyage avec Habyarimana. Yavuze ati bimaze kujyana bityo rero yohereje indege y'i Bujumbura, noneho azana na Habyarimana. Noneho ngo comme Museveni a retenu ntaryamira pour des entretiens,
l'avion présidentiel rwandais a pris son envol bien plus tard que ce qui était initialement prévu. Avuga ati Museveni yageze aho afata ntaryamira baraganira ati baganira igihe kirekire bituma indege ikererwa. Ibi ngibi murumva nyine iyo mpamvu yuko ntaryamira yajyanye na Habyarimana byaturutse aho ngaho ko Museveni yamubwiye ati jyana na Habyarimana ejo muzaze hano i Kampala twongere dusubukure imishyikirano. Ngira ngo aho ngaho nicyo umuntu yavuga. Mu gusoza reka ngaruke gato kuri biriya byerekeranye n'iriya ndege no kujya kwa Habyarimana i Dar es Salaam. Ruhigira namubajije utundi tubazo kugira ngo ubwo no kugira ngo ngire kuri kiriya kibazo umuntu yambajije atese ibintu by'amahoro byari bifashe bite. Ibyo ni birebire ariko Ruhigira bikomojeho wenda nza kigarako kiriya kiganiro. Nimwumve ko nabajije Ruhigira hanyuma dusoze. Habyarimana ajya kujya i Dar es Salaam muri biriya by'amahoro yakubwiye ngo iki mwavuganye iki kwari muri mu bantu banyuma babonanye nawe? Yewe ni uwo munsi ntabwo ngewe nzawibagirwa. Ubwo ku itariki ya 6 mu gitondo kare mbere yo gufata indege nari ku kibuga cy'indege arampamagara ati hari icyo ngusaba uza gukora. Nuko ndamwegera ariko mbere yo kuvuga ibyo nyine ku itariki ya 5 nabwo yari yanyakiye ambwira umugambi yari afite wo kujya Dar es Salaam nicyo bari bagiye gukorayo kuko icyo gihe bari bamutumiye bavuga ko ari ikibazo cy'i Burundi bagiye kwiga. Nawe yibaza niba agomba kujyayo cyangwa atajyayo kuko yari afite umugambi wo gushyiraho inzego z'inzibacyuho vuba kugira ngo twe kugumya guha FPR urwitwazo rwo gukomeza intambara. Nyuma rero aza kwemeza ko azajyayo kugira ngo ye kuzana urwikekwe hagati ye na mugenzi we wo muri Tanzania kuko twari tumaze iminsi tugirana ibibazo bituma rero yemera kujyayo. Ubwo rero mbere yo gufata indege arambwira ati nkuko twari twavuganye ugende urebe minisitiri w'intebe muvugane uko inzego zajyaho ku itariki ya 9 mukora amaliste y'abazajya mu nzego kuzerekeye abadepite naho byerekeye abaminisitiri byo zari bya premier ministre. Nibutse ko minisitiri w'intebe yari Agata Uwiringiyimana. Agata Uwiringiyimana. Nuko rero amaze kubimbwira ndagenda mpura na Agata tujya inama twemeranywa amaliste. Uzi uko cyangwa atabizi hari ibibazo mu maliste y'parti yitwaga MDR, hakaba ibibazo muri parti PL, hakaba n'ibibazo by'uko CDR nayo parti CDR yashakaga kujya mu nzibacyuho. Nyuma rero kubyerekeye abadepite bo muri MDR perezida we yavugaga yuko bagabana nk'uko ibice byabo bibiri byabigaragazaga ariko icyo gihe nta kibazo cyari kirimo kuko kubyerekeye MDR kuko perezida wayo wari Twagiramungu yari yemeye gufata ibice byombi. Perezida rero akabona yuko ibyo byaba ari amahire niba ibice byombi byibonamo. Ikindi gice cyari icyansengiyaremye Nsengiyaremye n'igice cya Twagiramungu. Ariko ku kiti cya Nsengiyaremye nabyo umenya bitaba ari byo kumenya nabo batari bafatanyije cyane na Nsengiyaremye. Umuntu yenda yakita mbese igice cyane cya Murego na Karamira. Ubwo rero ikindi cyari igice cya Ndasingwa n'icya Mugenzi muri PL. Ubwo rero aho naho harimo ikibazo gikomeye kuko
Ndasingwa yashakaga ko igice cye aricyo kijya mu rwego rwa babyitaga Assemblée nationale de transition, ari igice cye kijyamo, icya mugenzi ntikijyemo. Ariko rero bari bamaze gusa n'abumvikana ku bice byombi nabyo byajyamo. Icyo gihe rero tuvugana na Agathe Uwiringiyimana, yari yemeye kuvugana na Ndasingwa kugira ngo amwumvishe ko byaba byiza ko ibice byombi byajyamo, ari icya Ndasingwa cyangwa icya mugenzi, byose byajyamo. Ibyo rero twaje kubigeraho nta mananiza, gusa Ndasingwa yavugaga yuko natabona imyanya ashaka mu baminisitiri ashobora kugaruka kuri icyo cyemezo. Ariko ngewe nizeraga ko Agatha wari uri kumwe na Twagiramungu Faustin baza kumvisha Ndasingwa ko byaba byiza ko agabana n'igice cya mugenzi kugira ngo inzego zijyeho. Kandi abaminisitiri ubwo ari Faustin Twagiramungu wabemeraga, nakekaga yuko nta mananiza abaho. Ibyo rero tumaze kubyemeranywaho, ahubwo dukora amaliste ararangira. Icyari gisigaye rero ni uko perezida amaze kugaruka twari kuyamwereka, noneho tukayatangaza. Icyo rero nabwira abatwumva ni uko kumvikana na Agathe Uwiringiyimana byari byashobotse, amaliste twayumvikanyeho. Nkaba narizeraga ko atari kongera kwisubiraho, ariko nabonaga nawe yiyemeje rwose ko izo nzego zajyaho, kuko yambwiye ko nawe icyo gihe yambwiye ko yararambiwe, nawe abona yuko FPR irimo kunaniza kugira ngo inzego ze kujyaho. Akabona nawe rero ko hari igikwiye gukorwa rwose kugira ngo ibyo bive mu nzira. Hanyuma tukiri kuri ibyo bya Habyarimana, barasindegeye wari ku kibuga? Oya, marezo nta nicyo nari kubikoraho, nari ntarahagera. Indege yahanutse ndi mu nzira njya ku kibuga, nari ntarahagera, nasanze bayihanuye. Niyo akunze radiyo Inkingi rero, nk'uko mubwiyumviye, amateka yacu aracyafite byinshi ahishe no gukomeza, ariko amateka na yacu wagira ikireka icyongeraho yajya cyongeraho. Maze rero murakoze cyane, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard, ubwo naho utaha inshallah.